Bene data muri Kristo Yesu, twongeye kandi kubiyegereza kuri uyu murongo wa Masomo TV kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Imana ibagirire neza, ibahe umugisha, turabiyegereje aho muri, kandi ikigisho nikiza kubageraho muzagitegere mukandeho namwe muzagihereze n'abandi, tuzaba dufatikanyije kuvuga ubutumwa bwiza. Reka dusenga Imana kugira ngo tubone kuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yacu, turaguhimbaje kubw'uyu mwanya mwiza w'uyu munsi, ubwo kandi wongeye kutubonera uburyo n'umwanya wo kugaruka kuri uyu murongo wa Masomo TV. Turasengera bene data tugiye gufatikanya kumvira ijambo ry'Imana, twebwe abarivuga na bene data baryumva rikristo rimarira ubugingo bwacu, kuko ariko bivuga ngo umwigisha azagabana n'abigishwa ibyiza byose. Komeza kutugirira neza none n'iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Reka turirimbe indirimbo ntoya mu ndirimbo z'Uruswahili ku bantu baza bumva uru rurimi. Ni indirimbo ya 164 mu ndirimbo z'Igiswahili. Israeli wake Mungu kimya sana, wazunguka Yeriko kwa imani, malaika wake aliwaongoza na waliendelea kwa kushinda. Twende kwa kushinda, twende kwa kushinda kwa damu yake Yesu. Twende kwa kushinda, tegemea Mungu anatuongoza, na kwa imani twende kwa kushinda. Na Daudi mchungaji alikwenda mbele yake Goliati bila oga, kwa imani alitupa jiwe lake, kwa jina lake Mungu akashinda. Twende kwa kushinda, twende kwa kushinda kwa damu yake Yesu. Twende kwa kushinda, tegemea Mungu anatuongoza, na kwa imani twende kwa kushinda. Danieli aliomba kila siku, hakuhofu pango la simba kamwe. Katika imani aliomba Mungu, akaokoka katika hatari. Twende kwa kushinda, twende kwa kushinda kwa damu yake Yesu. Twende kwa kushinda, tegemea Mungu anatuongoza, na kwa imani twende kwa kushinda. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice ni 3, umurongo w'16 tugeze ku wa 18, twongere dusimbuke tuje ku murongo wa 14 wa 24 tugere ku wa 25. Sanduraka na Meshake na Abidinego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari byo Imana yacu
dukorera ibasha kudukiza mu itanura y'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko nanone nitadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe habe no kuziramya icyo no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Murongo wa 24. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, ahaguruka n'ingoga, abaza abajyanama be bati, harya ntitwajugunyemo abantu 3 baboshywe? Baramusubiza bati, ni koko Nyagasani. Arabasubiza ati, dore ndareba abantu 4 babohowe bagenda mu muriro, kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa 4 irasa n'iy'umwana w'Imana. Amen. Aya magambo aba ariyo tuganira n'ubundi. Ubushize twaganiriye hejuru y'igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Twavuze imibereho ya Daniyeli na bagenzi be, kuko iki gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli kigizwe n'ibice 12. Igice cya mbere kitubwira imibereho ya Daniyeli na bagenzi be, ukuntu bitwaye bari mu gihugu cy'ubunyage, cyangwa se uko bitwaye bari ibwami i Babuloni. Igice cya kabiri kikitubwira ukuntu Daniyeli yasobanuriye umwami inzozi yari yarose. Iki gice cya gatatu rero dusomye kigaragaza ubutwari bw'abasore 3, Meshake na Shenderake na Abedenego, ukuntu bitanze bakanga kuramya igishushanyo umwami yari yashinze. Yashizeho itegeko ngo niyo mana ikwiriye gusengwa, ariko aba basore kari 3 banga gukora icyo, kandi igihano cyabyo ngo kwari ukujugunywa mu itanura ry'umuriro. Reka mbabwire icyatumye aba basore bajugunywa mu muriro ntibashye. Icyatumye bajugunywa mu muriro ntibashye nuko bari baranze kurya bya biryo bizira no kunywa bya binyobwa bizira. Banze kunywa ibinyobwa bitanyobwa, banze kurya ibyo kurya bitaribwa. Ubushize twaganiriye ko hariho ibyo twemerewe kurya, hakaba n'ibyo twemerewe kunywa, ibyo tutemerewe kurya n'ibyo tutemerewe kunywa, uko dukwiriye kugenda n'uko tudakwiriye kugenda, uko dukwiriye kwicara n'uko tudakwiriye kwicara. Niho Bibiliya izitubwira ngo ntitwishushanye n'ab'iki gihe, ngo ahubwo duhinduke tugize imitima mishya. Imana ibagirire neza bene data, Imana ibafashe. Hano dusomye ijambo ry'Imana. Uyu mwami Nebukadineza yabwiye abasore ati, se ni iyihe mana ishobora kubakiza amaboko yanjye? Iyo mana yanyu yoshobora kubakiza? Baramubwira bati, birashoboka, yadukiza, kandi naho itadukiza tuzapfa tuyizeye. Imana nibagirire neza, Imana ibaha umugisha. Iki gitabo cya Daniyeli, cyangwa se imibereho y'aba basore, nawe izi kwigisha, ikubera icyitegererezo cy'ubuzima bwawe. Reka mbabwire bene data, usomye Bibiliya ugahera mu gice cya mbere cyitangira ukagera mu cyanyuma, Bibiliya izivuga abantu 2, izivuga abakiranutsi, ikavuga n'uwakiraniwe. Umukiranutsi izimutubwirira kugira ngo tuzige gukora nkawe, uwakiraniwe ikamutubwirira kugira ngo tuzirinde tutazamera uko yabaye. Uzuhesha Imana icyubahiro, uzuha Imana icyubahiro, uramenye ntukaza wishushanya n'ab'iki gihe. Twebwe dutuye mu isi ariko ntiturabisi. Rero igice cya 3 kitubwira ubutwari bw'aba basore bajugunywe mu muriro ntibashya, ariko impamvu nuko tuvuze ko banze kurya byo kurya bitaribwa, banga no kunywa bya binyobwa bitanyobwa. Cyo cyatumye Imana ibahesha icyubahiro, kuko nabo bakiyihesheje. Igice cya 4 cy'iki gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli kitubwira gucishwa bugufi kwa Nebukadinezari, ukuntu yishize hejuru
akarota inzozi, yamara kurota inzozi akabona igiti kimera kigakura kikageza amashami ku ijuru, inyamaswa n'ibisiga byose bikarika mu mashami yabyo, ibindi bikaryama mu gicucu cyabyo, yumva bakibwira ngo nibagiteme bagikureho, ngo bakirekere mu ishyamba kizamere ubwoya nk'ubw'inyamaswa, kizarishe nk'abantu, kizarishe nk'inka, ngo kizagira ibihe 7. Ibyo Daniyeli yarabimusobanuriye, aramubwira ngo icyo giti ni wowe, Imana yaguhaye ubutwari, guha ubutegetsi, ibintu byose biri munsi yawe, ariko ntiwaciye bugufi ngo uhereze Imana icyubahiro, warizamuye wishyira hejuru. Kubera iyo mpamvu Imana izakwirukana mu bantu, uzahinduka inzerezi, uzajya mu ishyamba. Kandi niko byamugendeye. Uramenye icyo uzaza ukora cyose, ntukaza wishira hejuru, ntukaza wirata, uzurata Imana, ntukaza urata ubwenge bwawe, uzurata ubwenge bw'Imana, ntukaza urata ubuhanga bwawe. Mu cyo uzaza ukora cyose uzushimira Imana, kuko Imana niyo izituma turiho, Imana niyo ituma duhumeka, Imana niyo ituma turyama bugacya, Imana niyo itumye turiho. Mu gice cya 5 cy'iki gitabo tubona gucishwa bugufi cyangwa se gukurwaho k'ubwami bw'Abakaludaya. Umuhungu wa Nebukadneza witwa Belushaza aragenda akoresha ibirori ngo buke, azana ibikombe by'Imana cyangwa se byo mu nzu y'Imana, binywesha inzoga iwe n'ishorekeze. Mu kanya abona igikonjo cyangwa se ikiganza cyandika hariya ku gisika. Daniyeli aramusobanurira ngo wapimwe ubone kudashitse, kandi Imana yabajije iminsi ugize ku bwami yayishizeho iherezo. Aramubwira ngo ubwami bwawe bwanyazwe, bwahawe Abamede n'Abaperesi. Nta kindi cyatumye uriya mwami akurwa ku bwami, nuko aticishije bugufi kandi ngo yubahe ibintu by'Imana. Imana ibagirire neza bene data, Imana ibafashe. Mu gice cya 7 Daniyeli yarahishuriwe, arerekwa, abona ibintu bikomeye. Abona ngo umuyaga uhuha ku nyanja, muri iyo nyanja ngo hasohokamo inyamaswa 4 zidasangiye ubwoko. Iya mbere ngo yari intare, iya kabiri yari idubu, iya gatatu yari ingwe, iya kane ngo yari inyamaswa y'inyamaboko cyane, ifite inzara z'imiringa n'amenyo y'ibyuma, kandi ngo yari ifite amahembe 10, iteye ubwoba cyane. Imana ibagirire neza. Muri ayo mahembe 10 haza kumera ihembe ry'11, ngo rirazamuka rikoza umutwe ku ijuru, rimera kanwa nk'ak'umuntu, ndetse ngo rirwanya abera n'uwera. Mu mahembe 10 yari ariho, hahwanyurwamo 3, hasigara 7, naryo ry'8. Nimwibuka igice cya 2 kuri kiriya gishushanyo Daniyeli yasobanuriye Nebukadneza ku nzozi ze, yaje kubona ibuye ngo rimanutse riraza ryikubita ku birenge by'igishushanyo ngo riragisya. Kandi muzi kuko ibirenge bigira amano 10, ayo ni amami 10. Iyo Bibiri ivuze ngo inyanja ni iy'isi, ubwo ni ubutegetsi bw'abantu. Reka mbabwire bene data, iriya nyamaswa yari ifite amahembe 10. Nimuza gusoma mu byahishuwe ibice 13 na 7, murasanga kuko iyo nyamaswa yigeze kubaho, ngo ariko ntikiriho. Iyo nyamaswa ngo izongera ibeho, ngo yari yarakomeretse uruguma rurayica, ngo ari urwo ruguma rwayishe mu gihe kimwe ruzakira, ngo abariho icyo gihe bazayitangarira bavuga ngo yigeze kubaho, none ntiyari ikiriho, yari yarapfuye yongeye kandi kugaruka. Ni ubwami bwigeze kubaho, uyu munsi ntibukiriho, ariko kandi buzongera kubaho nibasubira mu mateka babutangarire, babuhereza umwanya. Buzarwanya abera, burwanye n'uwera. Icyo ni igihe kizaza cya Antikristo. Iyo dusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana igice cya 6 kugeza ku cya 18, n'ibyago bizaba ku isi itorero ryaragiye.
n'uyu munsi nubwo ibyago biriho n'intambara n'amahane n'ibindi, ntabwo satani arabona icicaro hano ku isi, kuko itorero riracyahari. Iyo dusonye mu rwandiko rw'Abitesalonike ba mbere ibice 2 haratubwira ngo ikibuza nikimara gukurwaho ngo nibwo uwo mugoma azahishurwa. Uyu munsi wa none itorero rya Kristo rifashe runini, nubwo dusuzugurwa, nubwo tugawa, nubwo tutaraba agaciro, ariko umunsi tuzimuka kuri iyi si tukayikurwaho, abasigaye ku isi bazasigara babona icyo abaswahiliza bita ngo ni mutemakuni, bazahura n'ingorane. Nico gituma twebwe n'uyu munsi wa none ibiriho n'ibiriko bibaho byose ku isi, iyo dusomye Bibiliya itubwira ngo nitwitegure, kuko niko Yesu yavuze ngo nimubona ibyo byose bibaye ngo kuzaba rukura mukwa ku isi, ngo kandi nanjye nzaba mpagurutse ngeze ku rugi, ngo mwebwe muzubura amaso yanyu, ngo gucungurwa kwanyu kuzaba kwegereje. Imana ibagirire neza bene data, Imana ibahereza umugisha. Mu gice cya 8 Daniyeli yabonye amama 2, yabonye isekurume y'intama irwana n'isekurume y'ihene. Ubwo n'ubwami bwaratambutse n'Abamede n'Abaperesi n'Abagiriki. Mu gice c'9 n'amasengesho ya Daniyeli y'iminsi, yasigize iminsi asenga, Imana iza kumuhishurira ibyumweru 70, kuko yari ko yingingira Imana kugira ngo isohoze amasezerano yayo. Ni ku muhanuzi Yeremiya yarahanuye, yari yaravuze ko bazajyanwe ibinyago bakagira imyaka 70, imyaka 70 yashika bakazongera kandi bakagaruka. Habe na Daniyeli na Yeremiya na Yesaya nawe ni kweri yarabihanuye mu gice cya 44 cyangwa se 45, yari yaravuze ko bazajyanwe i Babuloni igihe cyazagera igahagurutsa umwami witwa Kuro, akaba ari buzabagarura. Daniyeli ngo asome ibyo bitabo, abona iyo myaka irashitse, atangira kwinginga Imana ngo isohoze amasezerano yayo. Ariko Imana iramubwira ati gutaha ko muzataha, ariko hazaca ibyumweru 70 mubone kuzagira amahoro. Ibi byumweru 70 Daniyeli yabonye icyumweru kimwe n'imyaka 7. Ubwo rero usanze ibi byumweru 70 ugakuba na 7 usanga ari imyaka 490. Reka mbabwire, kuva umunsi abayuda bazamutse bagasubira iwabo no kugeza umunsi Yesu yapfuye, hatambutse ibyumweru 69, hasigara icyumweru kimwe, ariyo myaka 7. Niba muzamwumva bavuga ngo itorero rya Kristo rizagira imyaka 7 mu kirere, ye rizagira imyaka 7, nicyo gihe icyumweru cya 70 kizaba kishe. Icyo cyumweru cya 70 kizasigara kiza twe twarimutse. Imana ibagirire neza, Imana ibafashe. Mu gice c'10 Daniyeli yarasenze, kuko yari umunyamasengesho, umwami Yesu aramwiyereka cyangwa se Imana iramwihishurira. Biratubwira ngo amaze guhishurirwa Imana, ngo ubwiza bwiwe bwamuhindukiye nk'ububure. Burya iyo umuntu amaze kubona Imana ntazasubira kwirata, iwazabona kuko akwiriye gucishwa bugufi, Imana igashirwa hejuru. Imana ibagirire neza, kuko guhishurirwa Imana kuza gutuma umunyamubiri, umuntu yicisha bugufi. Umuntu wahishuriwe Imana, umuntu wahishuriwe Imana, ikiza kibabwira kuko yahishuriwe Imana yicisha bugufi. Habe na Kristo wari umwana w'Imana akaba n'Imana, yazaga aca bugufi akihindura umudiyakoni, akoza abigishwa be ibirenge. Imana ibaho umugisha. Umuntu wahishuriwe Imana, umuntu wahishuriwe Imana, wabonye Imana ikiza kimugaragaraho, ikiza kimumenyesha abandi, no kwicisha bugufi. Ariko umuntu utarahishurirwa Imana ikiza kikubwira, aza yishira hejuru akihindura ishyano ryose. Ariko ikiza kigaragaza umuntu wahishuriwe Imana aza yicisha bugufi. Igice c'11 ni reviziyo, ni ugusubirwamo. Daniyeli yasubiyemo ibyo yeretswe byose. Igice c'12 ni bizaba ubwo Kristo azaba agarutse kwima ingoma y'imyaka 1000. Azagarukana n'itorero, tuzagarukana nawe tuze kwima ingoma y'imyaka 1000.
ikambwira abakristo bategereje ko Yesu azaza, nimwihangane mushinyirize, mureke turye bikeya turyame kare dushoje duhishiwe. Kristo nagaruka azaba aje kwima ingoma y'imyaka 1000 nk'umwami, tuzimana nawe natwe dutegeke isi. Nimwihangane nimureke icyubahiro gihabwa bagishaka, icacu kiraho kiri kandi twebwe ntawe uzakitwaka. Kubera iyo mpamvu bene data, icatumye nkunda kugira ngo gukangurire gusoma iki gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Ni igitabo cyiza kiza kitubwira ibyabaye, kikatubwira n'ibiri ko biba, kikatubwira n'ibizaba kugeza ku mperuka y'isi. Kuko ni indorerwamo yacu, ni igitabo cyawe, ni igitabo cyanje. Uzubisoma kandi uzubishyira mu bikorwa. Imana ibagirire neza, Imana ibafashe bene data, muzamukunda gusoma Bibiliya. Uramenye ntukazutunga Bibiliya udatunzwe na Bibiliya, ntukayigira umutako mu rugo. Ni igitabo cyawe, uzo gusoma uhere ku gice cya mbere ugere ku cya nyuma. Ngaho Imana nibagirire neza, nibahereza umugisha. Amagambo tuvuze ayo utumvise, tuguhaye umwanya n'urubuga uzatubaze, tuzagusubiza ibyo dushoboye, kandi ibyo tudashoboye tuzabisengera Imana, Umwuka Wera nawe azabidusobanurira. Ngaho Imana nibagirire neza, nibaho umugisha. Yari inshuti yanyu muri Kristo Yesu, Pastor Masomo Gabriel, kuri uyu murongo wa Masomo TV. Imana ibaho umugisha, kandi muzamufata ibibyigisho mukandeho mubihereze n'abandi, kugira ngo dukwize ubutumwa, kuko nico Yesu yadusigiye. Yesu nabagirire neza, nabaho umugisha. Amen.